Umusore yakunze umukobwa wari ufite se w'umworozi. Bukeye abwira se ko yifuza kumugira umugore. Nuko se w'umukobwa areba umusore mu maso, maze aramubwira ati: "Njye nifuza ko umukobwa wanjye yazashakana n'umugabo uhamye." Arakomeza ati: "Ku bw'izo mpamvu ngiye kukugerageza." Aramubwira ati: "Ngiye kukurekurira ibimasa bitatu, hajye haza kimwe kimwe. Nubasha kugira ikimasa na kimwe muri ibyo ufata umurizo wacyo, ndahita ngushyingira umukobwa wanjye." Umusore ariyumvira ati: "Ibyo ndabyemeye." Nuko yigira inyuma gato maze arategereza. Mu kanya gato hatunguka ikimasa kinini cyarakaye atigeze abona mu buzima bwe, kiruka kimusanga, ubutaka butigita. Nuko akibonye arikanga, arahunga. Aribwira ati: "Reka ndebe igikurikiye uko kimeze." Kimaze kurenga hatunguka ikindi kimasa, noneho gikubye ubunini n'uburakari cyabanje nacyo, ashya ubwoba, arataruka agwa hirya. Ku nshuro ya gatatu abona haje akamasa gato kandi kitonze. Nuko ati: "Uko biri aka ko ndaje ngafata umurizo." Kamwegereye aritaza, agiye kugafata umurizo asanga ntawo gafite. Nuko agahinda karamwica, kuko amahirwe yo gufata umurizo w'ikimasa kimwe muri ibyo yari amucitse, kimwe n'amahirwe yo kuba akirongoye uwo mukobwa yakunze. Abagore babiri witwa Felicite na Margarita bagiye gusura umubyeyi w'inshuti yabo wari wibarutse umwana ubwo. Ariko Felicite n'uwo mubyeyi wari wabyaye bo bakaba bari barize, ariko Margarita we atarize. Nuko bageze ku bitaro, Felicite ahobera uwo mubyeyi ati: "Félicitations." Ntibyatinda Margarita nawe bamuhereza umwana, ahobera umubyeyi, maze n'ibyishimo byinshi cyane aramubwira ati: "Margaritation." Umugore yinjiye muri bisi afashe umwana mu ntoki. Nuko umushoferi wa bisi ati: "Sindabona icyana gisa nabi nk'icy'uno mugore." Umugore ahita arakara, ariko arikomereza ajya kwicara inyuma muri bisi. Umugabo ahasanze abona ko uwo mugore atishimye, maze amubaza ikibazo afite. Umugore ati: "Umushoferi arantutse." Umugabo ati: "Uriya mushoferi nta kinyabupfura agira." Umugore ati: "Uvuze ukuri, nari nkwiye kugenda nkamwihanangiriza." Umugabo ati: "Hoya rwose nibyo, genda, ahubwo zana icyo gitera cyawe mbe nkigufashije." Nuko wa mugore arumirwa.